Aha ni mu karere ka Ruhango muri uyu mugi wa Ruhango humvikanye inkuru y'incamugongo y'umugabo bikekwa ko ngo yitwa Habimana Steven waruje gukora akazi k'ubuyedi mu nzu yariri gusanwa muri uyu mugi wa Ruhango. Uyu muturage ngo yaje gukata icyondo maze ngo urusinga rw'amashanyarazi ruza rugwa muri iki cyondo amashanyarazi mufata uko nguko iza kurangira ahasize ubuzima. Umukoresha wa nyakwigendera avuga ko ngo yumvise ari gutaka cyane avuga ko ngo umuriro umufashe nyamara ngo mu gihe bari baje gutabara basanze ngo byamaze kurangira nyakwigendera agaramye hasi yamaze kwitaba Imana. Bakuvuga ngo arimo gukata irwondo yego tugiye kwa kumfata rw'abanyamwo izimu kabiri noneho kuba kwa ari insinga baciyemo kabiri bahinduramo bashaka guhindura umuriro ngo bawujyane uce muri gusheri ho nyine no mu bapanga y'uruguru ubwo rero urusinga rwaje kumanuka hejuru ararufata rufashe nibwo kuko aratanagiye mu rwondo ubwo nibwo noneho umuriro wamufata ari kumwe bahisaga ngo mbere mu mukubite ni mukubite ngo havuyemo umwe amutera umugeri ubwo amaze kumutera umugeri yageze hasi ubona ko asa n'uwarangiye tujya kuzana amata yo kumuha turaza kumusutsa amata biranga. Abaturage benshi bihutiye kugera ahari habereye iki kibazo ngo barebe uyu mugabo wishwe n'umuriro nimba baba bamuzi. Nakunze kujya gushakishwa abakozi nk'aba bakora akazi k'ubuyedi ahazwi nko kuri Rutekibuye bakabavuga ko ngo reho nyakwigendera bari bamukuye ngo aze gukora akazi nubwo kugeza aya magingo abaturage batari bamenya umwirondoro wa nyakwigendera. Yego ubundi niyo igombye kugira ngo ikupe umuriro yumvikane na nyirinzu. Umunyamabanga nshinga bikorwa mu murenge wa Ruhango Nemeyimana Jean Bosco ku murongo wa telefone agana na BTN TV kwa mubaje kucyateye impanuka ndetse tumubaza n'umwirondoro nyakwigendera cyangwa se nimbara batawe muri yombi babagize uwo inkuru rwateje impanuka y'umuriro w'amashanyarazi. Turacyashakisha kuko nta uretse umuntu kuba mucumbikiye nta cyangombwa cye nambaye gihari ngo tumenye ngo ni mwene nde yaje gucumbika ko motehe kugeza ubu ntago turamenya imyirondoro ye ariko turacyashakisha. Ni umukozi w'umuyede wari urimo ukora ku nzu aho bari kuvugurura inzu y'umuturage mu mujyi wa Ruhango. Hanyuma rero aza ibigaragara amashanyarazi afite aho yahuriye n'amazi yari arimo gukoresha igihe cyose ugiye gukorera ahantu ubanza urebe inkomyi zihari aba arizo uba wakwirinda. Ibindi biracyari mu iperereza ntago tuzi ngo byatewe n'iki. Kugeza nyakwigendera wishwe n'amashanyarazi Imana imwakire mu bayo. Iyi ni BTN TV nje ndi Mahoro Samson aha ndi mu mujyi wa Ruhango ndi mu karere ka Ruhango ndi mu ntara ya Majyepfo. N'abaturage b'umudugudu wa Kizigura akagari ka Nyundo umurenge wa Nyundo wa karere ka Rubavu bavuga ko ngo nyuma yaho bahuye n'ibiza ngo bahangayikishijwe n'abayobozi bari kubaka amafaranga y'umurengera ngo kugira ngo babone ibyangombwa by'ubutaka. Ni mu gihe kuri ndi Rwanda abaturage bavuga ko ngo nibari n'abatarishyura imisoro bagakwiye kuyisonerwa. Ukuraba guno umugezi gose kwatujyanye kuri muri riyepfo ngo kugira ngo tuzabone icyangombwa cy'ubutaka gihagije ngo nuko tuzamanza tugasorera ibibanza ngahantu tutazatura tutazanasubira. Ni gute badusaba imisoro tutaramenya n'icyerekezo bazadushiramo si ikibazo. Ndi umupfakazi ndahandungira ni ikibanza gusa nari nduyemo ingana ari mvite yaratembye iragenda ubwo buriya bari kunja ibihumbi 400 by'ibihumbi 400 ntabyo mvite singira hirya singira inyuma y'inzu n'ese ibihumbi 400 ni byinshi sinigeze ndunga ibihumbi 400 ibyo bihumbi 400 ndaje kubikura hehe. Ibihumbi magana ane ndi umukecuru ngana gucaga amafaranga nzayakura mwana wa kumbona ngana gucaga amafaranga sinigeze nanyatonga no mu mufuka. Nta muntu uri hano wigeze utunga amafaranga 200,000 nukuri ndawe
mwana wa ndawe nawe tuzabakuraze ibyacu byaragiye ndago niba bazareba iyo batujyana batujyane kare badukura muna nase bitazongera kutukukumura bakomeza bavuga ko imitungo yawe yatsikiriye muri bibiza bicyo ko amafaranga bari kwakwa ari naho bayakura nari mfite ingana aho yaragiye n'umwana aragenda nukuvuga ngo amatungo yose nari mfite yose ari imishinga nyinshi yagiye gidufasha iduheza amatungo nari mfite n'ingurube n'ingoko zose byaragiye kwimi induza amatungo garagiye ihene ziragenda ingurube ziragenda none muri kugira ngo dukore iki tureke iki turagakura ukuri kutureba gucyo ko tumeze tura abantu bagakene uretse inzu zacu twatagamwe gusa ubundi twari dutumwe no kugira ute no guteka imitwe no gushakisha ukarya imboga zitagira umunyu ariko inzu zacu zimaze kugenda twahise ducika intege ubu turi mu bibazo bikomeye nanone aba baturage bakomeza bavuga ko ngo kuva bahure nibiza nta muyobozi wigeze ubageraho ari nabo bahera bavuga ko impamvu bari kwa amafaranga y'umurengera ngo ari uko abayobozi batazi ibibazo ngo bahuye nabyo n'abayobozi babitera nta muyobozi n'umuradusura kugeza isaha muri nyundo ndanaho duhagaze ndaho ndana umuyobozi wacu urukuza ngo atubaze ati simumeze gute ndawe ndawe tubereyeho gucya niba ibyo bizubizana duhirima byasigaye bihagaze ndo tubize kuva abana yaduca kugeza iki gihe nta n'umuyobozi turabona utubwira ati nimukomere nimwihangane iki gihe niki wenda muzamugeze tubagejeje kuri iki niki nacyo baradutereranye n'iryo cumbi ntibazaho tuba nanone bakomeza bavuga ko ngo nk'abaturage bahuye n'ibiza ngo bagakwiye gufashwa kubona ibyangombwa bitabagoye ngo kuko hari n'amakuru bafite ko umuturage udafite icyangombwa cya burundu atazahabwa ingurane bo dukurikije n'ibibazo twahuye nabyo by'ibiza bo nga leta yari yadufasha ikareba nimba biba bidakwiye bakatuduhorera ku bintu bijyanye n'imisoro nubwo harimo bamwe batayitanze nubwo harimo bamwe banabitanze ariko bakatuduhorera batarayitanze kugira nabo babone ibyangombwa ubwo leta nimba izadufasha mu buryo bwo kwimura kandi nzi uko batazimura umuntu udafite icyangombwa nibatazimura umuntu udafite icyangombwa bogira uko babigenza abantu bahuye n'ibiza bakabadorera ku misoro bakabaha ibyangombwa bakimuka nimba bazabimura cyane niba bazanabaha inguranwa cyane niba bazanabagurira ndawamenya ibyo leta iri gutekereza BTN TV yashatse kumenya icyubuzi bw'akarere ka Rubavu buvuga kuri iki kibazo ndetse n'icyo bugiye kugikoraho maze ku munwa wa telefone za burima Deogratias umuyobozi w'agateganyo w'aka karere ntiyabasha kuboneka Jacques Tuyishime iyi ni BTN TV mu karere ka Rubavu mbura umwana mbura n'umugabo mbura abana babiri mbura n'umugabo ni inkuru y'abana bane yavuzwe ku munsi w'ejo batuye mu murenge wa Kabarore byavugwaga ko ngo bagizweho ingaruka n'inzoga z'inkorano banywe bazikuye mu kimoteri ndetse ngo zikaba n'imbarutso yo gutera urupfu rw'umwe muri bo bikaba byari biteganyijwe ko ari bushyingurwe kuri uyu munsi ngo siko byaje kugenda bitewe n'uko ngo hari ibyo batabashije kumvikana hagati y'uruhande rw'ababyeyi baba bana ndetse n'inzego z'ubuyobozi gahunda zo gushyingura zahagaze noneho yewe twageze ku murenge wari wamwemereye inkunga yo gushaka isanduka tugeze rero aratangira abwira gitifu w'umurenge ngo mwashimura mutashimura ndareka polisi ubu kuri ntuza gitifu w'umurenge yarahamagara umugaro wa RIB ngamubaze RIB iravuga ati niba ari urubanza nibaduhe umurambo wacu baraza barutwara ngo bawujyane padiri baramukimye umurambo barawuzana baraye hano ahubwo ikibazo cyatumye bawujyana ni uko yavuze ko agiye kurega polisi gusa ababyeyi baba bana ndetse n'abaturage bari batabaye bakomezaga kugaruka ku cyo bakekaga kuba cyabaye intandaro yo kubahekura kumva numva ku mwana kubasize arimo gutera amaguru nase taratera amaguru ko nasize umwana ari muzima mu rugo arimo gutera amaguru bigenze gute ubwumva mu kazi aho narindi nza nirukanka ikigera hepfo no nzamuka nza barambwiye ati umwana byarangiye urumva ariko rero mu kujya kurangira tiyavuze ati nyete ariko nubwo mfuye ti inzoga nizo nzize kuri polisi ti inzoga nanyweze zinyishe urumva naho ejo biriwe bagenda nta kibazo bari bafite ureba nyine gusa nyine ko ari umuntu nyine wanyweye ariko nta kibazo bafite bazikuye mu kimoteri nabazikuye ku mukimoteri aho bazimenaga kuri polisi
Nyuma yuko abaturage bakomeje kuvuga ko babaniza inzoga bashobora kuba barazikuye mu kimoteri cya polisi sitasiyo ya Kabarore, ibi byatumye tuvugisha umuvugizi wa polisi mu ntara y'Iburasirazuba CP Hamuduni Twizeyimana ngo tumenye byinshi ku miterere y'iki kibazo, yirinda kugira byinshi akivugaho ahubwo atubwira ko kiri gukurikiranwa n'urwego rw'ubugenzacyaha RIB. Mwavugana na RIB? Nta kintu mwabitangazaho. RIB iri kubikurikirana, muvugane na RIB. Ubwo twatunganyaga iyi nkuru twagerageje kuvugisha ikigo cy'igihugu cy'ubugenzacyaha RIB mu Rwanda, gusa ntibyigeze bidukundira, ndetse tugerageje no kuvugisha ibitaro bya Kiziguro bivugwa ko batatu barokotse ariho barembeye, nabo ku murongo wa telefone ntibabashije kutwitaba, gusa iyi nkuru tukaba dukomeje kuyikurikirana. Umuyange Jean Baptiste, BTN TV, mu karere ka Gatsibo.